Yesu shimwe bene data, Imana ishimwe yongeye kuduha akanya ko kuganira ku magambo yayo. Kuri iyi tariki ya 14 z'ukwa gatatu twasomye mu gutegeka kwa kabiri bice 25, 26 na 27 no mu Bagalatiya bice 5. Dukomeje kugenda tubona amategeko Imana yagendaga iha Abisirayeli bakiri mu butayu bataragera mu gihugu cy'amasezerano. Bene data, ikintu kimwe cyo nabonye mu gusoma iki gitabo cy'amategeko nuko ntabwo amategeko ari 10 gusa tubona ngo ujye ukundisha Imana umutima wose, ntuzice, ntuzibe, ntuzasambane, ntuzabeshye cyangwa ubekere abantu, ntabwo ari ya gusa. Ahubwo amategeko y'Imana yari menshi, amategeko Imana yaba Abisirayeli yari menshi, ayerekeranye n'ay'imiganura, ayerekeranye n'ayo kwahukana, ayerekeranye n'ayo kurya, ayerekeranye n'ayo kwambara nk'uko twabibonye ejo. Mu by'ukuri amategeko kujabika intoki mu mazi, kurya udakarabye, amategeko y'abana n'ababyeyi, buri kintu, buri kimwe cyose cyari itegeko. Niyo mpamvu bavugaga ngo usitaye kuri rimwe abayishe yose. Ibyo byatumye amategeko atabasha gukiza n'umwe. N'uyu munsi wa none nta wakiza. Yesu yarakoze, kanongere mbisubiremo ngo Yesu wenyine niwe banze ryo kwizera, niwe buye rikomeza imfuruka, niwe abamwiringiye babashije gukizwa. Nahaye amategeko n'ukuri pe, ntabwo twari kuyashobora. Imana ishimwe ko twavukiye mu gihe cy'imbabazi, ko turi ku ngoma y'ubuntu, turi ku ngoma y'imbabazi. Imana yacu bishimirwe. Mu bice 25 rero, ku murongo waho wa 17, nasomye amagambo yanteye gutekereza cyane. Aravuga ngo uhore wibuka iby'abamareki, nibyo Imana yababwiriye mu butayu. Nanone ngo uhore wibuka iby'abamareki babagiriye mu rugendo ubwo mwavaga muri Egiputa, uko babasanganiraga mu rugendo bakica inyuma banyu, abatakaye inyuma bose b'abanyantege nke, ubwo mwananirwaga mukaruha, ntibatinye Imana. Nicyo gituma Uwiteka Imana yawe nimara kugukiza ababisha bawe bose bakugose, ikaguha kuruhukira mu gihugu Uwiteka Imana yawe guhayeho gakondo ngo ugihindure, uzaba ukwiriye gukuraho rwose kwibukwa kw'Abamareki ngo bibagirane mu bo mu isi y'ijuru, ntuzabyibagirwe. Ni nka Imana yabwiye ati hari ikintu muzankorera kugira ngo bace ruhinga nyuma, bica abanyantege nke, babarenganye, abananiwe babatsembe babamareho, nawe numara kuruhuka. Si none, si uyu munsi, ariko numara kuruhuka nzaguha ubutware, uzica Abamareki. Mu by'ukuri iki ni igihe bari bari mu butayu bananiwe Imana iri kubabwira. Sawuli yari ataraba umwami. Kubasomye Bibiliya cyangwa se kubatazi izo nkuru, hari igihe Sawuli amaze kuba umwami, Imana yamutumye kwica Abamareki ngo ibatsembe ibamareho. Beneda, iyi ni inshuro ya gatatu Imana ibishimirwe. Nsoma Bibiliya yose tukayirangiza, ariko uyu munsi nibwo nsobanukiwe n'igituma Imana yatumye Sawuli kujya gutsemba Abamareki. Nakundaga kwibaza ariko se Imana kubera iki yatumye Sawuli ngo agende atsembe Abamareki, maze Sawuli nawe aragenda ngo yitoranyirizamo intama z'ibiduhagire, umwami Agagi aramurokora. Ariko mwibuke ko Samweli yagiye nawe akamwica, n'ibyo byose akabitsembaho. Imana ntiyashakaga ngo ikitwa Umumareki kizasigareho. Mwene data, ushobora kuba urenganywa, uhura n'ibibazo by'uburyo butari bumwe, Imana ikicecekera, bamwe bakurenganya, abakugirira nabi, Imana ikababwira ngo ibyo byose urabikora nka kwihorera, ukibwira ko mpwanye nawe rwose, ngo ariko hari igihe nzaguhana nkabishyira imbere y'amasoko bikurikirana. Wowe urengana, wowe ubabaye, wowe uremerewe, wowe uhungabanyirizwa hirya no hino, wowe udafite kivurira na kirengera, wowe wamburwa ibyawe, wowe ufite agahinda kuko nta wakurengera uhari, igihe kizagera. Hari uyu munsi wa none Imana iracecetse, ariko icecetse izagutabara nk'uko yatabaye Abisirayeli. Abamareki ngira ngo barishimye igihe babicaga, basuzugura Imana, baravuga ngo Imana yawe sirihe, Imana yabo irihe, yabambukije inyanja itukura, ko tubishe se iyo nyanja, iyo Mana kwita twishe se. Nawe hari birashoboka ko ariko bakugenza, bavuga ngo arirata ngo azi Imana,
warirata ngo waravuga imana ngo tuzare ko izamutabara hari igiza gutabara bose babireba ukomere ntucike intege ku gice cya 26 mu yandi mategeko imana yabahaye amategeko y'icyacumi prito ku gice cya 26 ku murongo wa 12 haranditse ngo numara kurobanura kimwe mu 10 kibyo wejeje byose mu mwaka wa gatatu ari uwo mwaka wo kurobanura kimwe mu 10 cya byose uzaje ubiha umurewi umusuhuke w'umunyamahanga impfubyi umupfakazi kugira ngo bariri iwanyu bahage kuri 13 uvugira imbere y'Uwiteka Imana yawe uti nakuye ibyera byose mu nzu yanjye mbiha umurewi n'umusuhuke w'umunyamahanga n'impfubyi n'umupfakazi uko amategeko yawe yose wantegetse ari iri ni itegeko ry'icyacumi abantu bamwe basuzugura itegeko ry'icyacumi wa mugani nibyo koko hari amategeko amwe tutabashaga gusohoza ariko no mu isezerano rishya nibaza ko iri tegeko ry'icyacumi ryagumye ho gusa ntaho nabonye mu isezerano rishya ko tugomba kuriha pasteri gusa ariko mu isezerano rya kera ritwemera ko niba mu isezerano rya kera twasomye yuko ngo dushobora no kugiha umupfakazi impfubyi hano nibajije ngo ko batwigishije ku icyacumi tugiha pasteri gusa nako tukijyana mu rusengero gusa kugira ngo cyubake umurimo w'Imana gikore umurimo w'Imana nibyo ko kumure wagereranywa na pasteri muri iki gihe cyacu uyu musuhuke agereranywa n'impunzi impfubyi n'umupfakazi byo turabizi ese natekereje ngewe ni gute nshobora guha icyacumi cyanjye impfubyi n'umupfakazi tuvuge nsigaranye icyacumi ngiye mu rusengero mbonye umupfakazi uri hari ararwaye cyangwa se arashonje amerewe nabi bagiye kumusohora mu nzu nanjye mfashe icyacumi cyanjye ndagitambikanye ngo ngiye kugiha umurewe nkijyanye mu rusengero impfubyi n'umupfakazi bari kurira aho ngaho igiyewe nkurikije ikijambo ry'Imana rimbwira ntabwo natuma uwo mupfakazi apfa cyangwa impfubyi simuha icyo cyacumi cyanjye aricyo nsigaranye mfite andi cyakora wenda umwuka w'Imana akantegeka kujyana icyo cyacumi mu rusengero ibyo nsigaranye nkabifashisha uwo nabikora niho mu Bagalatiya twabonye ibice 5 umurongo wa 16 hatubwiye ngo muyoborwe n'umwuka w'Imana kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira ngo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira kuko kamere irarikira iby'umwuka yanga kandi umwuka kararikira ibyo kamere yanga icyacumi ni itegeko ry'Imana yaba mu isezerano rya kera yaba murishya ariko aho kugitanga naho kukijyana akenshi umwuka wera ujya ureka akuyobore ntitwizirike ku mategeko y'idini ahubwo tuyoborwe n'umwuka wera icyo nicyo nababwira impamvu mbivuzeho nuko abantu benshi muri iki gihe bagira impaka nyinshi kubwo icyacumi ariko ijambo ry'Imana rikivugaho neza cyane rikabisobanura uburyo ushobora kugikoresha naho ushobora kugikoresha ni ikera kejejwe cy'Imana ariko iyo ukigumishije mu bintu byawe gihinduka kikuzanira umuvumo gihinduka ikizira ariko fata ibyera byejejwe by'Imana bijyane mu nzu y'Imana witeka abaho umugisha nahangarukiye nari mfite amagambo meza menshi yo kubabwira nasomye umunsi nanezerewe yo ku murongo wa 13 w'ibice 5 naho wamfashije wa 24 kugeza ku 26 na magambo meza cyane avuga ngo aba Kristo Yesu babambanywe kamere niruba nirari byaryo aho ni ku murongo wa 24 25 ngo nibatubeshwaho n'umwuka tujye tuyoborwa n'umwuka twe kwifata uko tutari twenderanya kandi tugirirana amahari Imana ibaho umugisha mwinshi cyane ndabakunda mugira umunsi mwiza mukomeze kuryoherwa no gusoma ijambo ry'Imana bye bye.